So Kevin mugarutse mu Rwanda nyuma y'igihe kingana mwari mumaze ari by'umweru winge muri Kenya? Twagiye ku tariki 13 z'ukwezi. No rugendo mumaze migi ariko umwe mugiye kuvuza umwana tubwire tuganize noneho ku rugendo byagenze bite ukoze cyane rugendo mu byukuri ntabwo ari rworoshe tugera na Nairobi umwana yaje guhura n'ikindi kibazo agira ikibazo cy'ikirere hanyuma arwara malaria agira infection yo mu mutwe hanyuma noneho aza gukurikiranwa izo ndwara ko ari ebyiri nyuma yaho Imana ikinga akaboko arakira then noneho akurikirana ikibazo cyari kitujyanye kijyanye no kubwoko hanyuma noneho atubwira ko iruhande rw'ibumoso rukora gakeya ariko iruhande rw'iburyo rukora neza atubwira ko icyo ari ikintu cyo gushima Imana kuko umwana aho bigeze nta kibazo gikomeye asigaranye kuko bagiye kumwandikira imiti ituma noneho bwa bwonko bwo ku rundi ruhande imiti babahaye ni imiti izamara igihe kinga n'ikihe se koko nk'umubyeyi we uko wamujyanye ameze urabizi urabona hari icyizere ko azakira vuba urakoze cyane kuko namujyanye no kumubaruye mu by'ukuri biri hano nta cyizere nari mfite ku mwana wanjye ashobora gusaba inkunga ariko hariya mvanye icyizere gikomeye cyane ko imiti baduhaye imiti irenga 12 agomba kunywa mu mezi atatu imiti baduhaye irimo imiti ikomeza amagufa kubera ko urumva ntiyicara ntahagarara ntavuga ariko umuti wa mbere ni ukomeza amagufa ugakomeza n'umugongo ugatuma n'ijosi rikomera umuti wa kabiri ni amavitamini agendaga gusa ubwonko bwa ruriya ruhande buri hasi y'ubundi bwonko bwo ku ruhande rw'iburyo undi muti ni utuma ibyo bita sinzi ukuntu navuga mu kinyarwanda ni ukuvuga ngo undi muti ni nka protein utuma kubera bari abana bahekenya bafite bino bibazo noneho uwo nguwo ni umuti utuma umubiri ubasha kugira ngo ukure hanyuma hakamamo n'indi miti igenda imurinda kuba yafata izindi ndwara zo ku ruhande ku buryo byatuma ya miti bamuhaye isubira so indi operation bamukoreye rero ijyanye n'umugongo ariko ntibabashe kubaga bo bafite ubuhanga bafite ibyuma bitandukanye amamashini atandukanye sori babashije kureba umugongo we basanga iyo miti nayinywa nyuma y'amezi atatu tugasubirayo bakabona ko nta kintu ikoze no ku bwonko nta cyahindutse hari indi noneho miti iri kuri icyizere cyo kwazakira cyazamutse icyizere cyo kwazakira ubundi ukiri kuri 43 so ashyiraho kuko imana na nyuma yazeri ikora umwana ndishimye ko umwana wanjye uhaguruka hano abantu bagiye bate bagufasha batandukanye reka nguhe umwanya iminota yawe rwose ushimire buri umwe wese utekereza urakoze cyane mbere ya byose ndashimira imana ndashimira imana cyane ya byose ndayishima cyane kuko niyo iduha ubuzima nayo iduha byose ndashimira itangazamakuru umwanya wawe byagize uruhare rwo kwamamaza cyangwa se gusakaza n'uko badutabariza ko umwana wacu afite ikibazo ndashimira abahanzi muri rusange abahanzi nyarwanda ntabwo ndi burondora amazina yabo kuko bose barakoze kandi bakoze ibyo bashoboye ndabashimira cyane ndashimira kiwundo ku bantu bose bari batwemereye imfashanyo yo kugenda kugira ngo tugere
ajye hanze ufata indege ariko bikanga ariko cyunda akaza kuguha amatike by'umwihari ndashimira Baby cool warakoze waradufashije aho uri hose Imana izagufasha ndashimira byimaze Rwanda Air ndabyiza ukuri ko Rwanda Air yaduhaye amatike yo kugenda iduha amatike yo kugaruka kandi izanaduha n'amatike yo gusubira nyuma y'amezi atatu Rwanda Air muri ababyeyi ntabwo banzi simbazi ntabwo bazi umwana wanjye ntibaramubonaho ariko ndabashimira kuko sinzi uwo nagenda ngo mpa akaboko ngo warakoze ariko management ya Rwanda Air Imana izabaho umugisha Rwanda Air Imana izayifashe itere imbere iteka izahoreho ubuzima bwose ndashimira Mobisol ndashimira Sylvie Mobisol ndashimira Delphine ndashimira umuntu wese w'umunyarwanda umuntu wese nubwo navuze amazina wagize uruhare rwo kugira ngo Ella Gahima Bright ajye ndashimira Sakumi ndashimira Emmy ndashimira Safi Madiba ndashimira Hambo Jizo ndashimira Mani Malte Edus Jepori Kwisha ndashimira Nizo ndashimira abahanzi bose Rafiki Choga bafashe urugendo muri tour ndashimira Janvier ndashimira Amahoro Tours company nkorera yaramfashije Greg Winnie ndabo dukorana bose ndabashimira n'abandi navuze amazina yanyu mumbabarire ndabashimira muri rusange abantu bafashe amafaranga yabo muri concert ya Baby Cool Jazz Junction bagafata amafaranga bagashyira muri agaseke Imana izabakumirishuriza abafashe amafaranga yabo kuri mobile money bayohereza abafashe amafaranga yabo bakayohereza mu zindi nzira zitandukanye Imana izabamuhesha Abanyarwanda muri rusange mwarakoze muzahorana umutima wo gutanga abadusengeye mwese turabashimira kandi muzahore kudusengera iteka ryose mbifurije amahoro n'amahirwe yo kubona ibyiza mwafashe mu kaduha kandi mbasaba gukomeza kuduha kutuba hafi kugira ngo Ella Gahima abone ubuzima Kevin urakoze cyane